Rero ni bibi rero iryo riri imbere y'isura se ubabone isura gute kandi ubonye bituze imbere gutya ryo bibanze. Uya bivuga se suzi ko ngo ari pornographique kurusha ko ari romantique. Ibyo bintu ni wabyivuze. Ukuvuga rero afata ntabwo yabukoranye kubera ko afite umudamu n'ose ubwo wajya kubwira umudamu ngo rirabere ngo nabonye ngo hari cyangwa kaza kubwira iboro ufite ubuto umudamu. For your love baby I go stay for your love I go now work for you eh. Mane ibi bintu bisigaye byarakomeye. Eh. Tugutere nduka twitira mu mugongo. Ni 10 to 10 TV au na B mbere yanjye hicaye umugabo ndikumureba naseka ama intro ya tobaniga aba YouTube azi ni yaje ncanga ngo 10 to 10 au na B ndavirije mana mugira ama intro ameze neza indi gushanga niye ari munega nawe narinde nabara kabore yari afite ngo nyita ngo kasha makukiro ngo kaca magini ngo nibagarika kubita ngo bikini bike wose si muri ndawo ngo ngubwo rero yagwe ntago wabifata e boro wajyana ibyo kubandwa no kuragura ibintu byatanje ngo ngo the top shata the top microphone top standard the top YouTube the top yeah oji oji tonalite bimeze bite I'm OG in the fresh. Hasi hejuru ndafunze bwuma koko nta kibazo mfite nariye nana nkweye ubwo mu mazi se ko numva na juno mwese muri bamwe nawe yari yana nkweye nta kibazo mbura bara amahoro man bara amahoro nta kibazo aho babyutse bana dutembereza mu gihe kiwanyu abana ibiryo cyangwa nabanye na bose murakacanga ndavuga wowe na juno kizigenza tutarajya kubindi ni ibiryo Nako nabonye abaturanye bashobora kuzabyara abana basa nabonye guhera ejo harya ubwo buri ari yerweze ndiki mupfana urabona mupfana zibura rya numburano isano mufitanye ni no munane burari yeri nge nawe turagorekana eh no ura no mugorekano wanje kubera ari umu gore wa mwene wacu bano umugorekano wanje kewe bishatse kuvuga iki ko ari umugorekano wanje mu bijyanye n'ubugore bwo kuba ari umugore wa mukuru wanje urumva uvuze ngo umugorekano abantu bakumva inshinga kugoreka bakagira ngo ari yeri weza ari kunujya umugoreka urabyumva noneho akaba umugorekano wawe urabona ubwo urumva no bundi urayisana ukuntu gihita kurimera buriya kanzire ngo shushanyirize nka gutya no kubona mwa abantu muri kureba hano urabona shi hano tu eh junari nka hano ari yera nka hano nange ndahanga uri kubona no murongo umanuka gutya agahita azamukira indi sano gutya harimo akantu kakagore ko gutya ka ubwo bikaba umugorekano umugorekano ndi sano koko sano ni rya danje abahungu baragenda bakibera urwamenyo rwamenyo n'abagudu ubwo nako oya ubwo nabona tukabimanze oya imanze zahe reba reba juno na rero wese urebe nawe mufite nyinya ubwo muri ubwo n'urwanyinya n'abantu bamasura y'uruhehe muri eh akurahiye nabonye muri iminsi guhera ejo ku cyumweru hashize ndetse n'iki cyumweru cyose ifoto yari vacanding indege hari indege wabonye iri no gutembera gutembere gutembere niko gutembere ozerantura ari ukuntu gikigali kandi uri kigali niko kare wazumbwira ukuntu ngo yibone iriya foto kibone ribere gusa ari yerweze no mubone iyo riri imbere bura biragoye ko wabona akamironko cyangwa ingoto inoboro mbere yo kubona kanano rero ni bibi rero iryo riri imbere y'isura se wabona isura gute kandi ubonye bituze imbere gutya ryo bibanze ravuze ngo imbere yari yerweze hari isu nako hari ibere eh habanza e blessed eh iki
Bani narasomye bro. Nzi cyongereza kinshi cyane. Eh. Kuko nzi cyongereza kabisa. Iri foto yakiriye utereho ukiyibona nka mukuri wa Juno. Kandi ukabona ifoto y'umugorekano wawe ukabona ibere y'umugorekano wawe mbere yuko ubona isura y'umugorekano wawe. Bira bintu aho. Mana bari neza. Eh. Bari neza. Gute. Niyitembereza maneka. Eh. Abamututse. Ningendo z'indege zaragize. Barazihagaritse. Wabonye wabonyiriya ndege ari Katari ni Rwanda ya. Itwarira abantu. Intoze. Iki. Cyangwa ni Boeing. Na kabureste ya bus. Ubundi. Kari kari kari. Ubundi abongo za Airbus. Ibya bijeje bya rutundi. Irane ya bus. Urabyumva? Niko nabonye ba. Ariko none akabonye ndaje z'abayobozi, mu za private jet, mu za Air Force 1, akaboza kajugujugu na kasimbi kacyabakanga. Ira ni cyabakanga. Akana ka Airbus. Eh. Igo twatwaye abanega benshi. Ndakora iyi. Harimo abantu benshi cyane nagiye mbabona hasi bajye bano bakubitana ibintu by'imiriro ngo hejuru. Banegara baranze kuno bona kantu bakakira imiriro. Hari abantu bataremera ko tonalite ari mukuru wa Juno kizigenza. Ngiye namaze kubona inyinya. Nshaba zabyemera bigoranye. Eh. Kiri ku mugore wanjye bano uzabibwira ari ahantu henshi dusa. Uramufite se nawe umugore? Cyangwa umugorekano wawe ni uzamubura. Eh. Inoze ubisura yange koko. Umbuza umugore. Eh. Am I bad? Changa you are bad man. I'm a, yeah, bad man. Yeah, I'm a bad, bad man. But I'm not an ugly man. Yeah. Hmm. Kutabyemera ho bizagora. Eh. Umwana w'umwana nabe ni wawe ntibaramwemera. Mm. Urango mu Bayahudi yuvuze Yesu bitagataga ngo kwa Yosefu aho hirya. I Nazareti. Urumva ari umuntu wa danje. Turamuzi no mubaje singuro rugi yakoze. Eh. Ati nimiswa rwa nimiswa za za rugerere nimiswa iri hafi kurumara. Nawe ngo niki niki. Urabona byo bibara ari bya danje. Nawe bintu wawe ntibaramwemera. Rero menanje nyine bizagorana kugira ngo ariko ntago bizagorana abagoye nubundi kumba ubwo ngabo nubundi bahoraga bagongana n'amabwiriza yo kwirinda covid abantu batemera kutubukana na Juno nubundi ngo kubariza amategeko ya leta biragorana abahitaze bemese over uko bishaka to yeah niko umusako kanze umusaza ariko kunabanza kugenda akabyina ingoma Yesu y'Juno rotwitse mose. Baby, you know it's you who messed up. Gusabo bose ntibabizi nkanjye. Whenever I'm trying to think about it, biramvuna sinabigoyesha. It taught me when you high and you want it like crazy and you geezer to dump the rock down. I know your ugly boyfriend can provide you everything, but give me up, I'll be around. Koga cheats. Tell me how you move. Tell me how you fast when I'm not around those night. Tell me how you do the shit with another man. Go. Yet you know I love you still. Jamari rara chagua. Yeah, yeah. Jamari rara chagua. You, yeah. Away. Way is on the way. Je suis Juno. Are you rush? Boop, boop. Baby, when I look at you right there, you made me who I'm enough and I fear I call. Yeah. You know, when I see how you love me, I can do anything just to prove you that my pens go away. Away, would you go away with me? Away, away. Oh, time I had this thing now, I don't know. Yeah, yeah. Sinshaka kujenda, ni wautumanuza, wautumangunda. If you won't hold it right, yeah. Since ko washinu yenji bicho, ngomera kubyo twaseze ranye. I don't know why, oh, I don't know why. Now, kono ndeba, you want me, yeah. Onda kutabesha, you roll me, better hold me, ha. I'll never ever go
for you, love, baby. I go stay for you, love. I gonna work through you. For this love, we got to rock the city. For your love, no matter what, would you take me so far? Would you let me take you so far away? Every time you on the your matak. Me baby. I don't know. Nico. Every time you on the your matak. Every time you on the your matak. Ko. Kubera abagabo barunguye amata menshi cyane barayahaze agahita ko cicika tuvuga ati kantuze batampa amata cyereke umusaza bamukangisha amata nawe umusa nabonye uri kuririmba mukanyaciyeho cyangwa wabonye umuvandimwe uciye ahangaha mwene wanyu ewana umwe wa visit Rwanda agira ati hejuru cyane za kumenya ariko handi nabonye ufite tanwari aza kubyihanganira ufite umuntu muririmba ukora beat nabi ushira mutuntu arya utuntu twagiye bongeramo nanumvisha umuntu nkawo scratching ubuye ntose ari kibazo bavuga uyu muntu ntago uzacika uyu muntu mara uyu muntu ari a running company ubundi giye ndi company igendera ishingiye kuki ku muntu none ubwo umuntu nkawo ubashije iki umunwa wawe ubashije iki hera ku cyambere umunwa wanjye urasomana mu izina rya Yesu mhm oh digiri mini digiri akako nago karimo umunwa wawe uraririmba cyakoze ariko mugane ufite kuba urasomanye kuko nageze indi ntuze inyama y'ihene ya hano gutya ku ntuze kwitama kandi nayo nyujije ku munwa bura dukomeze nuko ndo muririmbye ndu mutahira wa mbere mu gihugu ufite ibyangombwa bivuye mu nama y'igihugu y'umuco cyangwa ahandi hano oya bikuye mu rugaga rw'abashumba umushumba koko biragusudira ni ngofero urayambaye pe ndebye baravuga bati muhungu wacu sha doserukire sha uri ikimasa kinka pe saza mu kivuga ubwo no ku kivuga tikiraje tudi ni kimasa kiga eh komeze nkaba ndu umusizi nkaba ndu umu actor film actor actor bya biboro nabwo bwo nabana de band nyine ubwo ndu umukini kimwe ubwo ndere boro byagize gabiza mu Rwanda kibaza umuntu muri film utari kwa gitinga ninde urango niho ngaka tere kibaza muri film umuntu uri mutari kwa gitinga ari ubu ndu makteri muri filime mu buryo bwo bwose uko yabiri kose nkabandi no mu comedy ndu yango wadanje yego nubwo byose ariko none nkabikora gutyo akiyongera na kandi kantu ko kubyandika yego I'm a bad lyricist I'm a lyricist kila bro okay yo uri konyayizimi aho sigatwumve ara kantu ambwiye kare Yango nimbu rwase harwimpyisi waza ko kuri kampani y'umuntu wa pe aho nivugaga yo ziko nivuze kare tugihurira kuri geti none ziko kwivuga byakwiye imbere y'abanya oya nivuze nyinjira mbere yuko nyinjira gara banje kukubwira ngo nkwereka ko ninje hinje rwase harwimpyisi ya makombe hana ari kirwase harwimpyisi rwinjiye mahanga nkwereka ko nje ya makombe witegure ngaho ye yego ye ndimba kikaba makaba makombe ndimba kikaba kaba makombe y'umubumbe nkaba ndumwe rukumbi wanze impunzi mu rubanza kisonge mbuzi z'abasizi unteye ntaririrwa
abarwa nk'uwihanuye ku rutare namashanye n'umukogotera watanitse ibyuma kubituza mutekuru mwambe w'umusaya urengana bwishaza nabukunza avuga ibigwe ngo ndenyere icumu rya mujye kibiminyururiye nkubirane nkaba mu gipimiyo n'isonzo mu twanye ndatungurana nta mugayo ariko nawe urambuye mu mpanga yababisha nge ndimba bazabashabitsa buduhurira ku isoko batari twabatoye ntaraza iyo uzagira imana uterwe rero ingoga ntabarana kuko ingoga ntabarana ntiwabimbuta raterwa cyo ni kivugo cyangwa uri kuvuga mahamba namazina ndi kukubwira ikivugo nuko nanze gusara ndi kugenda gake cyane Arega no hantu turi tuba twatuje. Asa kuriza imishinga y'igihugu. Sibwo bwa mbere wegereye ahantu hakomeye mu buzima bwawe. Nuko nguko usanzwe ubona meze gutya. Kubona ntatuje ntari umudiplomate badanje. Ubene ndirimbo z'umusaza none azishyize mu ntuzi. Mu manota yo hasi. Hasi cyane mu mazi kwa. Ndirimbo zawe bihangano byawe bimeze bite? They are cool, they are good. No kuvuga arizo mfite ziri hanze igeze nk'umuresha tu ariko nizo mu studio y'iwacu ntabwo zirenze cyane ntabwo arizo kurata ariko ndazirata. Koko ziri mu byo nakoze. Yego. Akaba rano hari n'izindi ndirimbo nshyashya nazo zishaka gusohoka. Ni ndirimbo zizahita koze boosting azikubita ntoze. No kuvuga ni ngukora indirimbo nk'ebyiri za mbere zina hanga ku rwego rwa rure rwa country. Rwa Kigali rw'igihugu rwa rokare mu gihugu muhano no ku buryo nzanamo nka boro noneho nk'umuguhera amaboro ya gatatu iboro zikupita hanze muri hari abarimo bana nzambe zarabarimo batembereke bambuti za ngoko na kayuno nkupita bangura nigendera he niyo mashiki cyangugo iyo niringara zari kote zari ngote vutu Tigisa timba. Hey, bande ko bubbling. Nako kana nakumbanye zigida bo 5 muri mutware. Ngo bande ko bubbling. Ngo tekisila lingote. Ngo silengisite. Ngo aba melody na wariya. Yego. Nyebye. Umuntu muri ndahabirene. Yes. Niwe wakwakire bwa mbere kuri imihanda. Uvandimwe n'icyo umubwira. Ese harabavuze bati bashimye ijwi ryawe batabonye wenda amurinda habiye gushyira muri bari abantu ari gufasha muri iminsi nuko yifashije cyangwa nuko ari ukundi kuri saza buragira ntoze agira filosofi ndende ntago amenye staff zo kunoza ziba zipanze ufite kugira ngo yabyihore ariko basangara ubundi buryo bafite musaza niki umubwira musaza ari imbere cyane burahari gari buryo umuntu ubona ibigambo bwira ibintu byinshi bura kugira ngo umuntu uzamenye ko umuntu akubaha iyo umuhamagaye biterwa no kuna kwitaba iyo umuhamagaye gita agufata ati gye avuga ati ubonega yivuga ati umutipe nta dene mufitiye ariko umuntu kubaha uzi ko umuntu kubaha azi ko wamuguriza buryo iyo umuhamagaye agendamo gakeye n'igihe akoreka akaba ari wowe uvuga mbere gatuza no kuvuga ari umusaza iyo umbwiye ngo no kumushima cyangwa ngo nemu uvuge ikintu yenda tuza nkavuga nti imbere cyane tazanguriza musaza ari hejuru ye urayanguriza nabonye output y'umunsi waje ufite usibye ko nandi ufite ewana harabambwiye bati dore rusine bati dore mwene wabona rusine abo bantu muremeranya rusine zi rusine ariko ni umuniga rusine ni umusaza nabonye afite n'intuzi iki impano ejo bundi yazagaragaje impano muri landirimbo ejo bundi iyihe mpano yo kubyina za simbura tibura we ntaro kuna byina yikuba hasi eh ayibonye muri raboro ya muri bahibiri make away yugurishye eh he made away yakarabutane cyubwo kapite yagaragaje impano ebyiri iyo gukomba igihiko nabonye yifite ariko n'unyu umuntu akomba igihiko kubona akomba igihiko muri professionnel Ngo mbona no no buryo byina mu basimbuka hasi nabwo mbona n'indi mpano afite yo gusimbuka hasi. N'indi mpano yihisha zabikora cyane bizamo byari umusaruro bire byo guhukomba igihiko. Byo bya mugeza kure cyane. Avuga ko musase. Na Rusine. Oya, Rusine ni mubi. Manya wa gutukana umusa. Ntabwo mututse n'ako. Cyo si igitutsi koko? Rusine ntago ari mwiza. Ushingiye kuki? Rusine isura ye ntago ari nziza ntago yacuruza. Acha gatoya. Uziko? Rusine afite ubwanwa. Nta ubwanwa wigirira. Ubwamereye imbere. Avuze ngo ubwanwa bwawe n'amenyo. Cyangwa nururimi buba munsi y'amenyo ubwanwa bwawe n'amenyo cyangwa nururimi buba munsi y'amenyo bwamereye imbere nuko rero muhungu isura ye ntabwo yacuruza buratwe isura zacu ziba ziri
nimntuze nama brand urwanda rufite zibaziri mu category imwe abantu basura bava hanze basura ingagi basura isura yange ndataka gute umuntu yasura ingagi agasura ni sura ya nama sura curuza Ya masura danje nyine hatume umuntu aza kureba ingagi nawe nta guhite ugati umuhungu nawe ndamutwara gafoto okay pa inati mbese none se ibintu byose ngo gusana rusine mukuru wa Juno siyo kuri rusine byo babiteye umushoti Ikono gusa nabo se bitwaye iki? Ko ntawanga rya tihamagara. Niba babona dose ubwo turasa. Imbere cyane singe wireba nubundi mpora ndebe imbere sindareba hano gutya manda ariko nange ndi nyarutwe. Ni gute ntari nareba hano hafi kandi mpora ndebe imisozi ya za Bumbogo. Okay. Nareba kuri ariko ntarabona itama. Yeah. Ibintu ukora. Ubihuza gute? Kari byinshi cyane. Ibintu bura guhuza ibintu. Sina kubwira ko hano turi ibitekerezo bite bizamuka byinshi. Hano hano hitaza imishinga ndaje mushyira kaguru kandi nkugiye kuvuga ibya bije. Kuvuga iby'ingengo y'imari y'umwaka utaha. No kuvuga mu byo kuri ibintu ntago bishobora guhura byo bwabyo. Bisaba ko hajya mu kintu hagati kibihuza. Niba hari ikintu kiri hari n'ikindi kiri hano ntago bibwa byo byakiza niba ari ibintu. Bisaba ko rero hagati hajya mu kintu gifite ubuzima kikabihuza cyangwa cyahawe ubuzima. Ubwo rero hagati yabyo ni njyurimo. Ngubwo uburyo mbihuza rero nkaza nkabyihurizaho koko nkabikora kandi nkabikoma nta na kimwe nzanareka mu none no kukwemeza eh tuzagira ngo hari n'icyo nzihorera ibiboro kuvuga gutyo nta kimwe nzareka nabanje namaze imbisi mbitekereza nari narebye mu bantu bose dufite no muri no showbiz ndeba mu muntu w'umurore modona areberaho waba akora ibyo bintu byose akaba yabihuza waba akora ibisigo akaba yashobora gukina nayo ma theatre akaba yanakora na music ndeba umuntu nakireferaho ndamubura Eka mukubwire. Papa Savagaraciane. Eh no muririmbye. Araririmba. Hip hop kandi. Ninga India ndimba tiyo kwamaze trees. Majo heze jo heze jo heze. Bwo no kuvuga niba nabikora afite kuba tabikora kinyamwuga. Kandi byose nge nshaka kubikora kinyamwuga no nshaka kubikora nk'akazi. Ye kwa ari ukuririmba yaba ari zo theatre giza comedies byaba ibyo bisigo nkabikora nk'akazi. Kandi muri buri kimwe nkaba ndu wongu umwe nkaba ndongaho ndi mu ndundi umaka ka rusine kajemo ni biryo aya no burusine aya oya ntagara burusine imamba wavanye cyangwa koko ni wayisangiye na Juno n'umugorekano wawe ikarangira byango ni kure buryo ushaka kuzana nk'imineke Kigali wibeshye ukazamura imineke piri ukayizana nanga wayigeze narabaye inzoga uzane igitoki kiri mu murima uzana igitoki kuri kigize nanga hacyareze cyaragize nyina mu bakure wala efirane kure efirane kure buraya kujyana yo mukobwa biragora yego ari no kumbwira ko abantu ngo yihanya ari kure cyane ah efirane kure uvuze ko Juno ahantu ushobora kubwira umuntu kamurangira ngo hari hakurya y'uruzi ahantu hose ujya wambutsa uruzi ntago hajya aba hafi bura nta abantu bajya pfukura kurahura hakurya y'uruzi bura mu Rwanda ikubwira ahantu hafi na hano ushobora kurahura yego rero nta muntu ugira kurahura hakurya y'uruzi hakurya y'uruzi bari kuri teka ryose none se umusa byagenze gute usigare hakurya y'uruzi Juno yibone hakuno y'uruzi iyo fenomene yagenze ite mane ni bya board kwa kundiri yazamuka gasigira isi gishuka Ugo byagenze gute? Ikiye ndizamuje. Sikana n'icyo kiboro je wifubika ugenda ukora ibitangaza nk'ibyo nakoraga. Yarazamutse ifrasi gara ntwika none umaze kubona hashiririye mita zamuka ni nanga ndavuga ni nawo kanze makongore. Cyuba. Mbere cyane umusaza we nabonye cyangwa nango yankubitiye boro hanze. Nango yaje aririmba. Urenderanya. Ngo papa cyangwa umuzanye ute koko? Ko twari twamuretse umuzanye ute papa. Ayo mare simvuze kwezanya ingoma. Yazanye bori meze neza yitwa niba ngo ari nyonga. Yeah, nziza cyane. Yeah. Ari mijwi ryiza cyane ariko. Umenyeze kuririmba. Meze ndamugiye. Ibyo yakoraga byo nukuvuga amazina y'inka. Byo ntago byari uburirimbyi. Nke no byose no uburirimbyi nyina koraga bori ugiye kumera nka rap ariko ubu ngubu ndi kubona yabo gutsina. Yaje mu bibori byo kuririmba nibyo numvishe mo kireka niba ruko na ntayumvishe neza fresh niba haraho agera akarapa. Nago bizi niba haraho agera akarapa ariko numvishe mo hano henshi ari kuririmba. Byakiriye ute rero imbere cyane
Chuma Gang. Waje basiriye bas. Mwari mukabaye. Byo kubasiriye ntago bitwika. Mane nabaye siriye giye kirekire. Nabaye siriye giye kinini. Biburungo mbiza ngo ngiburungo byo busiriye hazamo n'impuguke. Ibintu ngo rero ngo byo guhora ngo useka ngo ntago ngo ari byiza. Nzaseka ivumbire tumuke. Ngo ni inkazi yatakwibagira. Eh ngibiburungo byo guhoroseka ngo ntago ngo ari byiza ngo uzajye ugerageza ngo bimo ngo seriye ukuntu. N'impuguke nyewe binyanye no guseka. Ngeze umbwira ko hajemo n'impuguke ngo ku bintu byibereze ngo ubere ngo ukire ibere hanze ngo ntago ngo ari byiza. Haje impuguke kwibere n'ibintu byo guseka nabyo nabonye byaraje n'impuguke. Ako kaza kadusubire inyuma. Arabona abonye rwose batutse umugorekano wawe yumva urangije uranyongeye urambwira uti burafata ku mavuta yibeshye ku mugorekano wacu yabona ishyano ntabwo ari twarimuha agafata n'umupapa wubatse papa yarashatse nakufata yarashatse ariko ikibazo ni ukumenya impeta noneho yambariye y'ubukwe niba ari iyi niba ari abafite impeta nk'ibihumbi 600 byo kujya ahita kujijisha ni nk'aho umuntu ufite amasura arindwi bega ubona nyine meta ni nyinshi tu no kuvuga rero afata ntabwo yabikoranye kubera ko afite umudamu no se ubwo wajya kubwira umudamu ngo urirabere ngo nabonye ngo hari cyangwa ukaza kubwira iboro ufite umudamu operation ya poitrine ugasanga ngo njye ubije ngo mu gitondo ngo tuzakora ngo operation ya poitrine yo kugituza ubwo sigeze ntabwo wakiranuka n'umudamu ubajara ngo turabona fata ngo tuvuga ati icyate yari yeri wezi kubanza ibera imbere indirimbo zikaze nyuma yabona bya ntabyo yabona cyereka dufite nk'umusesenguzi wanze igikwi hageze nk'umuva muri rock entertainment w'umusesenguzi niwe ushobora kuza we abisesengura byose navuze ngo rock we yabitinyuka we yabivuga se suzi ko ngo ari pornographique kurusha ko ari romantic ibyo bintu ni wabyivuze musa gitaramo kinyange naho ushaka amahane agushaka amahane oya ntoze no kuinterpreta ntoze no kuvuga ibya nako si ni indirect speech hagati yakafata ku mavuta na Loki ninde uri muri position nziza yo gusobanura icyate ya Real Ways kubanza ibere imbere indirimbo zikaze inyuma ubwo yaba rifata ku mavuta kubera igendera oya ari mu gitega numva ride arase mu gitega ni wowe ni ndege kurusha mari mu gitega ni danje yeah ariko zuko ntaragira inyamirambo sure yeah kwa gutembereza da ari mu hane gancaka no kuzashika nkajya kwirebera iki ni iki ngo ari abantu babo babajama babivugishwa utuntu batseke urabona ngo banze se nkiyo bari kubaza nk'umujyama ari kuvugaza ati uri umutinganye no nkiye bikora rero ukuntu abihakana n'ibyo binsitsa gute kajye wumva ufite base ya danje none ariko kajye wumva nyine arabona ukavuga uti uyu wenda wadohora ni ikoreza borozi ariko kindi cyukabona ko cyakurikiye gifaranga gifite urubaze rwa danje ngumva rero ngo nkubwire ngiwe ngo niba ushaka kuvuga ngo ndi umutinganye ngo sirivupe ngo twagira na kure hey wakata mitanseka kuko imbere cyane Ese ne bavuga ku Nyamirambo. Nzako zajya kwirebera ku muntu. Nzako zajya kuraba baniga nkisekera. Yego. Dusoze. Yego. Cyangwa tutarasoze. Nazubaye. Gasina you want to crash my rifle. Go and then come again you know I'm sweet home. Yeah. Turacyafite the business tutasoze. Ngai haremye smo mishinga tutano jaje igusiye tangaje yeros braki mato wena yeah been sparring ma si yo firing irangorera wishamaranga mutema nagiri yabandi twahoranye amariru bungiza wasinza pa kugenda utayamojeje Wangunda ngunyekeza wose nagucomoka narakocora ke bambona nazubaye umwana yanyiye icyapa yakinaye ukumbana na kwamye mana wanabake mamono dashima dururu nyamaro gishima umbe mamono dashima sa nyamaro gishima we Ndika ko kanu ko kahuha niko aho nago zacu munwa ubukora beat uririmba
nuko nuko butari mu mutwe kureba kureba bimeze nubundi mba ni gukomeza gukira no bubona ko bari imere neza nubundi mba numva byakubitanye ari bigoma bya danje byibirimba meze nk'uwamba ya mpure akibazo mba mfite yeah dusoza agira ikintu ubwira abantu amaze kukumenya nababwireho bakura ibikorwa byawe bitandukanye gusagataho natubwire natwereke nyine ku kantu k'ubukomedie n'ubwakteri cyangwa kwaktinga waktinze byarangiye no kuvuga ngira ngo nyiri maso yerekwa bike ibinda kibonera ubambonye yabonye ibintu byinshi cyane habari ku kwaktinga habari n'iki n'iki ariko nabyo nabikora n'ubundi nakaktinga nta kibazo mfite no kuvuga noneho umuntu uze kugara umwe ngira ikintu ubwira abantu bamaze kumbona ngira ngo kuva bambona kugeza ubu ngubu ari ikintu ki bambonye gihari kuri gyewe no kuvuga n'ikindi kintu washimangira no kunyeye nkuko nakubwiye amerunning company igende company igende mfite package y'ibintu byinshi abanyarwanda bagomba kubona kandi bakwiriye byabo bivuze ngo rero abanyarwanda ari bashyigikira umwirabura nidukubita boro hanze bazirebe komeze twicuma 10 yeah kuri YouTube ni kuri channel yitwa Muzunga Tonalite yego kuri Instagram ni Muzunga Tonalite TikTok ni Muzunga Tonalite ntarondera ubuga nkoresha sibona ko kantu ka Muzunga ni Muzunga narebye izina ritwika ni bari wazubaye mugani wa murumuna wawe Muzunga narebye izina ritwika mbona Muzungira twika byadanje utereka ni izungazo kuko Muzunga buri yira kucakiye ewan kugira ngo utere ntambwe uvahanga bugere hariya haruguru ntago byipfa koro ubabigirwa n'umuntu umwe bareteta muvandi yakuru niwe baye bareteta zo kare ni ibiki byo ne ntuze ni ibintu bijyanye n'amarushanwa yo mu mazi okay uri yaba abantu bari koga mu marushanwa y'amazi bari kureteta Arantu chako dusoreza. Yeah. Ambwiye ko wabonye umugorekano wawe. Ubanze indege mbere yo kubona utwaye indege. Cyangwa indege Paris. Ubundi kigera muri Kigali nibe ibintu wiboneye. Mu Kigali nabonye Rwanda rwarateye imbere. Nabonye ibintu byiza ibyiza ari umutekano. Muri make ikintu cyabinyeretse n'abakobwa beza nabonyemo. Kagire inkuru rero. Hari ukuntu rero buri ubona abantu kavuga utaho abana ntagara bo mu masaso. Kuvuga utabona nago birukanze imisozi ukareba umwana ukabona imbwanira cyatitira ukavuga uti inyititira iki inyititira ngo ukareba umwana ukabona inyititira inyititira ingoma ishakwe nuko eh ukavuga uti umwana uko biza kose nta bibazo yigeze agira ukabona umwana ukavuga uti umwana yahuye n'amata ukavuga uti ari mu gihugu cyiza nuko rero tukavuga uti dukomeze dusagambe ariko Kigali arabana beza ndabuka benshi ngo ari amapingu umva ko wacanye muteri bari abantu kozeho baba kugende ko bari kumundi bagiye babogosha babogosha niki se burani bwo ugaragara fresh naho iyo kubise burayi bwo byibisatsi tugira ngo kirakuze byadaje nuko rero ariko ari umubiri wambwiye uburyo ajya bareba ngo yahindukiye gutya akabona imbwana ntibipfundika avuga turacyari muto ayo kuyabonye imbwana ari ipfundize tavuga ati uyu mukobwa afite kuba aryishyirongi namarenge imbwana yarakomeye uyu nta kibazo ufite ahubwo bafite no kumpinka okay yeah that's it umusore kankushimire kuko dukomeje kuganira ngo natane imbavu kandi imbavu hari wonzi segura ngo rero nshaka kubuseguriza icitse ikaba ibindi bindi Oya nagunye Nabyaye basi nabyo Jeni fite cyaro muroki Muzaturangire Muzaturangiye kwiro muroki Yeah Reka ngushimire ubwo tubwire abantu ko imbuga zawe nkoranyambaga ni Muzunga Tonalite ahantu henshi hatandukanye kugira ngo abantu maze kukumenya no kugukunda ariko kandi sinanone sinakurekura Ewana kano kabirenze byumva tutakagiyeho ngibintu bibe wane ingoma z'umusaza kiki ariko bo kamba kubite ni yange mu kuno vibes zange ziba zihagaze yego tazagira n'ugira ngo wenda nta boro zange bafite akira rwose idagadure mu muri nyiso zasohotse yeye boro ndayibagiwe barandoze
Gano mototo wa pasta ngo sina mwegu kana nuzuzu Isa shaka kumbugi chara maya Kujira ngo ye mere yuko narimbaya Kamu kubetira muga fuka We do the fire umeni zomanda We nene nenevu umeni do kwaya Ri uje kelebe Anogo anogo drink wanage A change a squingi for me pati to the chachi Kujira negu kani jipeti chapuri cha Yeah, aku nggak kurang banget fresh. Nono masalah yang kami ya, kami yang mau kubite kuri birenzi. In my heart, it feels like a movie. In my head, it feels like a gunshot. Timani mayubu tunzi na kwata. Nagu koma mabia, nagu hakeshi batagu haye. Now and the high in the sub steps in locus check up kurr nana chimwe na uhaye uwabure fek changwari crazy ochir gukunda birenze ibyo wimazina mu mutima wanjye ubu ndishimye naranyuzwe yeah uwabure fek changwari crazy ochir gukunda birenze ibyo wimazina mu mutima wanjye ubu ndishimye naranyuzwe yeah amarira yose warize kubgeye Umujinya wose wagize kubwo gutengwa umugisha wagize nuko mariye nizeye koza kwebageze byagushavuje ngukunda birinze rya teni tuteni umusa reka nkubwire cyo kwangiye natinye ibintu washa gukora ngaho beating aho ewana abari byinshi cyane bitandukanye reka ngushimire nizere ko abakunzi bawe mu minsi yavuba indirimbo bari buzibone tunashimire kandi abakunzi ba 10 to 10 kuyabona nko kuwa gatano gutya kwa gatandatu comedy iki cyumweru zira bazabonetse okay twizeye ko abantu bazabyakira neza cyane ubwo mujye kuri YouTube kuri subscribe kuri muzunga tonalite Gosi mwandike mu muzungu ku byitwa nyine muzunga. Gosi bareta kubambona n'amashusho ya HD nakoreye pfiriya. Aracyasekeje mu mashusho. Yo muri zo ndirimbo mbande kuririmba ngo ngaho ni ibintu narakoze nyine nkiri kwishakisha pyo ngiyo. Bidanje nubwo nubwo nyishakisha ariko ndi gutangira kwibona mu gakeye gake. Ova. Katugushira umwanya waduhaye rero ubwo twizere ko abantu b'inyamirambo bari guhamagara bakakujyana nyamirambo ibintu bikagenda neza fresh. Bose ariko man. Bose bitwaye. Bamfashe ku ngufu. Ku ngufu rahagira se. Ko hafite ahubwo mane ibintu bisigaye byarakomeye abe to gutere nduka twitira mu mugongo none zuruma no kinyamirambo ari gutere nda ukaye twitira ku mugongo bitewe n'abanenge baguhamagaye cha kuguhamagara ukajya mu bukundi ari kujya vuga ati none si shan ni waboneka kwiri Ngarure none ukaziza ukaziza naze turwasa basizanga ubwo waba ufite maturwasa ngahe cyangwa ngo nta rusizi bayo yego tugo ati cyangwa ngo nta rusizi bayo bire baranze cyane enje gukubaza ngo maze kuryoha cyane enje kwaza ngo kutinyanyamirambo irusizi na cyangwa cyangwa ngo nanyamirambo bayo ntago birashyika ntago birambuka nyabarongo cyane biracyafite ukuntu biri mu bisa yakoreye nyamirambo ntago irarenga nyabarongo ijya rusizi iyi nyamirambo ntirarenga nyamirambo Musare kadusoze iki kiganiro cyakomeza. Ni fresh ariko mwana namwe mwakoze kabisa. Namwe mwakoze buriya
kanaga platform buriya biboro bya YouTube nabonye abanegabe bose bagiye bafite abaviewers babo no kuvuga rero mbanye ndashaka kuburyo naca ku macano menshi nkavuga na ababire ngende mvane ko ku bantu babo ngire abo mfataho nange bampaho yego nange nikomereze nubundi yego wakoze cyane ubwo Imana guhumugisha kandi gwe no kugira inyamirambo turi kumwe ihoreza kugira inyamirambo Niko bimeze hejuru cyane. Ego, ubwo rero abadukurikiye bagira ibihe byiza kandi n'Imana barinde. Turabakunda yari Al Nabi n'amashusho meza mwabonye byose ni kuri 10 to 10 TV yonyine rukumbi mu mujyi wa Kigali ndetse n'icyangugu muri rusange.